Komanga. Uzi ko ntari nzi kunywa inzoga? Gusa uri kumva ziri kunuka. Ndakubwiye ngo nuramuka utoze uyu munsi, ntushobora kurara muri iyi nzu. Nuzi napfa. Urahame isambu cyangwa mpera aka kanya ngenda mbirira. Sambane n'umusambi wa gisambo, urancunga rwose. Habe n'ikijojoba. Basakaye we! Uhagaze aho. Ariko se ubundi nyirakana? Ndakumva. Ibi bigambo nkomeza kumva hanze aha, eh? Ngo jyewe rumashandekwe, ngo ntacyo nkora, ngo nirirwa nicaye, ngo njya ngaramye. Ubu nshajishijwe nuko ntakoze, maze nawe naragukoze nkaswe. Yego rwose, ko wirirwa ugaramye ahangaha, ako rero niko kazi uvuga wakoze rero, utajya utirimuka muri uru rugo. Ariko umugore, reka nkubaze, wibagiwe ko twasezeranye mu rukiko? Ahubwo ndetse nkubwiye, wakagombye no kujya umpeka mu mugongo. Nguhekura umwana? Nsubiza icyo. Eh, umwana gusa se? Gira utu uruhinja, urabona utarampinduye uruhinja se? Nsigaye nkura nsubira inyuma. Wagize uti ni inzoga zaguhinduye gutyo, ukareka kumbeshyera. Inzoga ungurira se? Ariko ubundi reka nkubaze, wa mugani waciyeho ukajya guhinga, waciyeho ukajya guhinga. Ariko rero nagira ngo nkwibutse, wagenda wagira ujyane ya ntebe yanjye, uyitere imbere yawe aho wusubiza ikivi. Sinjya kwirirwa nicaye muri uru rugo jyenyine, sinabishobora rwose. Burega ni ukuvuga ko noneho uri kapita, Nawe ku buryo cyane. ngiye kujya nkubita isuka, unyerekeraho nyikubito, uko nkuramo urwiri. Ndumva ari ibyo ngibyo, siko bimeze? Mbara n'iminota. Oya, reka ibyo tubyihorere. Ubundi Gakondo ari hehe? Numvire wa mugore, Gakondo se ndamushinzwe, ndamuragira? Utamushinzwe ntabwo ari umuhungu wawe se? Ni uruhinja mpeka, eh? Ariko ubundi reka nakwibutse, Imana yarabivuze ngo nubura ubwenge izakureka. Umva ariko, ubwo ugiye guhinga, wagenda wagira ko mbona usize intebe yanjye. Ibeshye se, ibeshye nze kubura icyo nicaraho, wa mugore we. Ufite amaboko n'amaguru byose, nawe uje. Wagaruka ukayijyana, wagaruka ukayijyana. Ariko uyu mugore ra, uyu mugore, wagaruka ugatwara iriya ntebe nza kwicaraho, wa mugore we. Dore ingorofani yanjye uko yayigize vuba, ayitiza abantu, ayitiza abantu ca arabibuze, n'ibitari bazabitiza. Ariko nk'ubwo akagira uwo abitiza ca, nkamufata vuba. Irashaje da, ariko mureka aho azira, aho azira arambwira uwo yayitije, kugeza ubwo batanayihonora, yarenzweho n'icyondo. Ngaho reba, ubushera mwabumaze, hasigayemo ikijumba kimwe. Njye se ubu ngubu kiriya kijumba kiramaze, nta n'ubushera mfite. Nacyo ugize amahirwe kuba ukibonye. Mwaba mwanyweye ubushera mwenyine mukancura, ariko nta kibazo. Ubundi se mama ari hehe? Unyumvire ibibazo bye. Nyoko se wabonye ari ihene nkaba namwahuye? Ngaho mva ukuntu utangiye kunuka. Ubwo se ubundi ibyo mubajije nibyo unsubije? Mva nawe uko cyabaye. Ubwo se nagusubiza ibyo ubajije bikakumarira iki, kandi ari wowe ubibibajije? Ariko nta kibazo, mwabibona uburyo ubyuka ugacapurisha ibyawe, mukanyibagirwa mukanyira, ukuvuga ngo nta biryo bihari, mukanyira wagiye mu kabari. Ubundi si urwo rugo rwatera imbere gute? Ariko sha, ari njye nawe, uwabyaye undi ninde? None se ari njyewe nawe, ninde mukuru? Umukuru ni njyewe, ntabwo se umbona? None se ni wowe mukuru kandi niwe wambyaye, ukaba utari kwibuka yuko wambyaye ubwo se? Ubundi se warambyaye nta kintu bimariye, uragenda ninjye usyaga aho yatakaye ibirayi n'amakara, izuba rikirwa rinogoteraho. Ana yanjye, abana baragwira. Ariko sha ubundi uranze. Kuzi nyine suri papa se. Genda. Niba utanze umenye jyewe ndisi. Yewe, noneho niwe dukandagiramo. Wakabimenye se? Nta soni. Wabanjije ukabamo n'akarima k'igikoni, ubundi ukabona kwiyemera basi nako warakavuye. Ariko uzi n'ibindi? Uyu munsi ukaruraramo mba ndoga kwanjoga. Turahangana uyu munsi ntabwo ruraramo. Ahubwo reka njya kwishakira mama nyihere ikijumba. Ntunyumvira. Ntabwo ruraramo. Ndaruraramo mama. Ntabwo ruraramo. Arameka. Ntabwo ruraramo mba ndoga kwanjoga. Ego mwana wabuze se? Ubu nk'ubu ngutemye koko wabuze iki? None mase nta maso ugira, utatemye ikijumba utarebaga. Ubu rero warebye ubona ndi gato cyane kuri iki kijumba. Ubundi wasamwe n'iki? Nawe ntazanywe n'amaguru yanjye. Ese hari imodoka ubona iparitse hariya? Ahubwo gira bwangu. Aka ni akumiro ni ukuri kw'Imana. Gira bwangu ucamo ikiyorero iyo kireze iki kijumba. Uyu mugore ra dore uragikanze kirarisha. Sinakubwiye amarere yawe. Aho yereka nkwibarize. Iki se? Urareba ubwo ni ukuvuga ngo ndagikanze. Umuntu yakanga ikijumba kikabibuye koko. Nibuye nyine ubwo ryumvise urusaku rwawe n'impaka zawe kiritsimba. Cyane kiritsimba. Ariko wari uzi n'ibindi. Kitsimba ni ifuku. Wajya ureka kubugara nka kawunga. Ariko ubuzi ko nagutegeka guhinga aha ngaha kugeza ubwo uharangiza nkarebaho ibijumba byanjye byije. Nyuma naje mvuganye nabyo. Byongeye kandi ubu wari uzi ko abantu n'ibintu bituye kuri iyi si yose bifite ikoranabuhanga. Ubu se warebye noneho usanga ikijumba aricyo cyasigaye inyuma. Ariko na n'ubu ntabwo urabona aho babangurira igiti. Ntigishibuka se? Kandi uzi ko mbere byajyaga byuma ari amasugi. Byajyaga byuma ari amasugi. Izo wanyoye zanyobeye. Ugeze ngo izo nanyoye? Nta soni, nicyo mpfa nawe wa mugore. Ubwo nyine ikijumba cy'ikigabaho. Ijwi ryawe ari ijwi ry'umugore. Kirarigita. Ica. Ko waraje. Utanyibagiza se. Bwangu. Ndavuba. Ni ikibiriti ntakizanye. Abo ashaka urwiri. Kirimo imyambira. Reka nyishyire mu ziko hano ncane umuriro. Yewe, aka kagozi njye kukatera di. Ako karera kakanshimisha. Koye. Aho ukuntu usigaye umfata biteye ubwoba. Akase nta munyu urimo, nta mavuta arimo, nta rusenda, nta bitunguru. Ariko wa mugore we ibyo birakwiriye. Uretse uraza kumbona. Nsigaye nsuzugura. Nta mavuta, nta munyu, nta rusenda. Ca muretse ariko. Yewe ukomanga. Karibu. Komera muzehe. Nta bibi. Amakuru se? Wayura se ntacyo wafashe? Nikuri ku Imana. Dada, Uru rugo uko urubona. Nta n'igikombe cy'amazi. Ukuntu numvaga nje mu masaha meza saa sita muze, Wumva se ahubwo. ngira ngo wenda nakora ku munwa. Wa mugani wawe. Uti nari ngereranyije ko ari saa sita. Ugira ngo ujyewe nasura umuntu muri aya masaha yo kurya. Oya, ni uko mba nzi ko muri abavandimwe. Nanjye ntago nabikora niko mutari abavandimwe. Ni abantu mba nisanzeyo, njye se najya ahantu hose mpfa kugenda uko niboneye. Kareka nanjye ndabanza nkareba aho ngiye, ntabwo ahantu hose wapfa kugenda uko ubonye. Nanjye muzehe kugagaye mashandika iko muzehe kugagaye bigenze bite? Ko muzehe, muzehe. Ubaye iki se? Ubaye iki? Abasha byihorere. Mbese ubaye iki kandi? Byihorere. Nyambabazwa n'ibi birenge byawe bimeze nk'iby'igitagangurirwa bitagira amaso areba. Ca. Ubu se ntunkandagiriye ibiryo? Ngaho ariko akazi kari kakuzanira akarangije, ngaho genda mbare gatanu urenze mu rugo rwanjye. Ntabwo nkeneye no kongera kukubona. Ese ne urenda wambwira ngo ngende umasha ndikwe. Wajya ugabanya inda koko? Ngabanya inda se nongera umugongo. Yewe. Umuntu w'umugabo kuko ugahisha ibiryo ukabishyira munsi y'umufuka ngo nuko nje. Ngahisha ibiryo umuntu w'umugabo. None se wagira ngo mpinduke umugore mbone ubuyihisha. Ariko ni n'ibyanjye. Nuko gusa urakoze. Nuko urakoze. Ariko ubu nakurya. Kimeneye ibiryo, kimeneye ibiryo. Anabikandagiramo. Narinzi se ko ufite ibiryo ko wari wanamakane ngo nta biryo ufite. Nuko urakoze. Ko narinze kubirya. Nuko urakoze. Ubundi se ko nta munyu wari urimo wabishakagaho iki? Umunyu yose yamaze kuwushyiramo. Amavuta mabisi se niyo uri mu kurya? Ntiyari yanitse, yari yasa. Yari yacamutse. Ubu nakurya. Ubu se ndakurya. Mvira mu rugo. Ujya kubishyira munsi y'umufuka. None mirengo. Koko ukabishyira munsi y'umufuka ugafata ibiryo ukarenzaho agafuka ngo nuko umuntu aje. Iyo ni imico y'abasaza. Ngaho se genda ahambira amabingo mvire mu rugo. Njyewe nani. Kimeneye ibiryo. Igenda. Nasangiye nawe kuva ryari. Naho bi. Tugenda mvira mu rugo wa. Ana yanjye. Inzara ni iki? Ndabirya. Asundi ibingibi ko muri kubirobanura hamwe n'ibi. Nabyo uri kurabiteka sawa? Ibi ngibi ni injonjori. Barabiteka. Noneho rero ibi ngibi ibi nibyo mbuto nibyo duteka. Bivuze ngo turya injonjori ndabyumvise. Turya ibijonjori nabyumvise. Njyewe ndi kwitoreramo rero utw'umweru. Reba utw'umweru umaze gufata gusa. Asundi. Ntose nabyo turabiteka? Shyira aha. Asundi mbona kamano nk'ubu. Wagiye gushakana na papa ubundi utarabanjije gupima ubuziranenge bwiwe. Ariko se mwana wa ubuziranenge bwe ntariko bupimisha iki koko? Njyewe mbona uriya mugabo atameze nka papa. Mbona wagira ngo ntabwo ari papa. Mbona wagira ngo ni umugabo bagiye babajisha mu gacinjiro ubundi bamutereka aho ngaho baramubwira ngo agende. Kuko agira ingeso zimeze nk'iz'inkoko zirya amagi. Ariko mwana wa uzi ko uri umuti w'amenyo koko? Asundi reka mbanze nkubaze. Iriya mico yiwe yayize mu bana cyangwa niyo yavukanye? Ubundi se ababyeyi biwe wigeze ubabonaho? Mwana wa twahuye nta bafite rwose niko namusanze. Ibyo ntabwo byantungura wasanga nta n'abo yagiraga. Ese mwana wa, ubu yagize gutya amanuka mu ijuru koko araza. Mu ijuru? Kiza hejuru kimwe cya danje. Mu ijuru se, mu ijuru umuntu uva mu ijuru aba ameze kuriya? Cyangwa ubundi wasanga yaramanutse nk'inozi cyangwa amasazi cyangwa inzuki kuriya, ntabwo byanangaza adafite n'ababyeyi. Mwana wa, nanjye byaranyobeye, ni ukuri kw'Imana. Ariko mwihorere, buriya ngiye kumusubiza ku murongo. Hoya, nako ngiye kuwumushyira kuko ntawe wigeze ajyaho. Ariko se mwana wa, koko urareba ugasanga uriya mugabo uzamushobora koko? Nzamushobora, ariko ngiye we icecekere, ngiye kuzajya mukorera udukoryo wiyicariye. Eee, urambabarira mama we, ejo atazava agira ngo ni njyewe ubigufashamo. Ah, mbega mbese, reka reka wigende. Uvuze ngo iki? Bitamfasheho ariko ngo bitanamfasheho, gusa buriya arababara. Ah, nta kazi keza. We yese sha, abazira reka noge, abazira aransiga reba se sha, we ndiyoza hanyuma aze kuza ansige. Ubwo yabaye make abazira rwose aransiga habe n'ikijojoba bansakaye we Umuremenero w'amazi, amazi ntamugere ku mubiri, bansakaye. Ja murabesha, nta n'icyo muzantwara, muzangira mutese ko mundeba. Se nk'uko numva ahanishije, wabaye iki? Ntacyo bazantwara, bansakaye warwana we. None se ngo bagusakaye biranasekeje kabisa. None se reka manze nkubaze, bagusakaje iki? Amabati, amategura, imiyenzi, iki? Ja. Cyangwa ni n'ibyatsi? Eh? Ariko si wa cyana we. He? Niko ubu kubona so bamusakaye bigeze aha, urumva bigushimishije? Yegegegege, twanabibyinira, biranshimishije ku buryo iriya nzu yacu iramutse wenda umuyaga uyijyanye ngo tuza tukakubamo. Mumbamo ndi inzu jyewe. Gusa nyine umuntu muzima baramusakara, ubwo ngubwo bagusakaye nyine bagiye kubona yo kuriya. Ntunyumvira ariko sha, ubundi kugira ibigambo byinshi, buriya nyoko ntabwo yambeshye ngo nuko twasezeranye akungerekaho ngo ndi so. None se reka manure, yakubeshye iki se? Yakubeshye iki? Ubyibutse ari uko bagusakaye? Umva nawe, ariko iyo mbyibuka neza ashobore kuba yarakuzanye mu bishyingiranwa. Ariko rero reka manze nkubaze. Iki? Mama iyo abanza akakwitondera akagukorera ikizamini kugira arebe nimba uzavamo umugabo umukwiriye. Eee, umukwiriye. Ubwo yari kubanza akanyambara, noneho akareba ko mukwiriye. Ariko ubundi reka manze nkubaze. Urambaza iki? Umuntu w'umugabo nkawe baramufata bakamusakara koko, bakamusakara mbye cyangwa barakubaye? Ariko sha, uzi n'ibindi sha, ndumva unshyogoza sha, ariko sha unshogoza nkande wangutwa sha, unshogoza nkande sha, iyo ngufata.